dukoraniye ahangaha kuri buri munsi kubw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure muze tugendere mu nzira z'Imana. Uyu munsi turahimbaza Mutagatifu Lucia, umubikira w'Imana. Turacyari mu gihe cya Adventi, dore amasomo matagatifu tugiye kuzirikanaho kuri wa mbere w'icyumweru cya gatatu cya Adventi, Kuboza 2021. Isomo ryamenye mu gitabo cy'Ibarura, umutwe wa 24 umurongo wa 2 kugeza ku wa 7, wa 15 n'uwa 17. Umuhanuzi Balamu w'umunyamahanga yari yaje kuvuma Isiraheli. Yubuye amaso abona Abisiraheli bashinze ingando, buri nzu iri ukwayo. Umwuka w'Imana umusakaramo, maze abahanurira muri iki gisigo agira ati: arabivuze Balamu mwene Bewori, arabivuze umugabo ureba akageza kure, arabivuze uwumva amagambo y'Uhoraho akabona ibyo Uhoraho amweretse, maze yaba yatwawe mu Mana amaso yagafunguka. Mbega amahema yawe Yakobo ngo araba meza, kimwe n'ingabo zawe Isiraheli. Ameze nk'amazi atemba ava mu isumo, ameze nk'ubusitani bwo ku nkombe y'uruzi, ameze nk'imisaga yiterewe n'Uhoraho, cyangwa amasederi yo ku nkombe y'umugezi. Ni nk'amazi yarenze imiyoboro agasendera mu mbuto. Umwami wa Isiraheli azaganza Agagi, maze ingoma ye isagambe. Nuko yongera kubahanurira muri iki gisigo agira ati: ndabivuze Balamu mwene Bewori, ndi umugabo ureba nkitegereza. Ibizaba ndabyumvisha, nyamara si ibya vuba. Ndabyitegereza ariko n'ibindi bugufi. Mu nzu ya Yakobo hazavuka inyenyeri, mu muryango wa Isiraheli hazaboneka inkoni y'ubwami. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 25. Nyagasani, ntoza kugenda mu tuyira twawe. Uhoraho amenyesha inzira zawe, untoze kugenda mu tuyira twawe, kuko ari we Mana nkesha umukiro wose. Uhoraho yibuka ineza n'urukundo wagaragaje kuva kera na kare. Ntiwite ku byaha n'amafuti nakoze nkiri muto, ahubwo unyiteho ukurikije impuhwe zawe, ugirire ubuntu bwawe Uhoraho. Uhoraho agwa neza kandi n'indakemwa, nicyo gituma abanyabyaha abagarura mu nzira nziza. Abiyoroshya abaganisha ku butungane, abacisha make akabatoza kunyura mu nzira ye. Amayira yose y'Uhoraho n'urukundo n'ubudahemuka, akabigirira abakomera ku isezerano rye no ku mategeko ye. Ibanga ry'Uhoraho ribwirwa abamutinya, maze akabamenyesha isezerano rye. Nyagasani, ntoza kugenda mu tuyira twawe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo y'Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Matayo, umutwe wa 21 umurongo wa 23 kugeza ku 27. Muri icyo gihe Yesu amaze kwinjira mu ngoro ariho yigisha, abatware b'abahereza bitambo n'abakuru b'umuryango baramusanga bati: ibyo bikoresha bubasha ki? Ninde waguhaye ubwo bubasha? Yesu arabasubiza ati: reka nanjye ngira icyo mbabaza, nimukimbwira nanjye ndababwira inkomoko y'ububasha nkoresha ibyo. Batisimu ya Yohani yaturukaga he? Ni mu ijuru cyangwa se ni ku bantu? Ariko baribwira bati: nidusubiza tuti ni mu ijuru, aratubwira ati: mwabijwe n'iki kumwemera? Naho nidusubiza ngo ni ku bantu, ntidukira rubanda, kuko bose bahamya ko Yohana ari umuhanuzi. Basubiza Yesu bati: ntitubizi. Nawe arabasubiza ati: nanjye nuko simbabwira inkomoko y'ububasha nkoresha ibyo. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Tertullian, umwanditsi wa Kiliziya Gatolika w'Umulatini, mu itotezwa rya mbere y'Abakristo ati: Semen et sanguis Christianorum, le sang des martyrs et semence des chrétiens. Amaraso y'abahowe Imana n'imbuto y'ubutagatifu. Amen, amen. Uyu munsi turahimbaza Mutagatifu Lucia, umubikira wahowe Imana. Bitwibutsa ko natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi Nyagasani aba dukeneye, kugira ngo natwe dutange amaraso, twitangire bagenzi bacu, cyane cyane tunyura mu nzira nziza z'Imana, ingero nziza z'ubuzima bwacu. Inzira z'Imana n'agatangaza. Bakristo bavandimwe, Imana ni igitangaza. Ese wigeze ubona umuntu w'umukene wari insuzugurwa ahinduka umukire, umuherwe mbese, bicyakishara ku ntebe hamwe n'abakomeye? Dieu est capable de ça. Imana irashoboye ibyo byose. Ninde bitatangaza kubona uwari Sawuli ahindutse Pawulo? Dieu est capable de ça. Uzi kubona umuntu yari afite inzira ndetse n'imipangu yo kujya kuyogoza kiliziya no kujya n'abayoboke b'Imana, wajya kubona ukabona Imana iramuhindukije, ari we noneho uri kuvugira kiliziya, akandi akanahorwa n'Imana nyuma, akarengera kandi akarenganura Abakristo.
abayoboke b'Imana. Dieu est capable de ça. Imana irabishoboye byose. Bishoboka bite umuntu warwanyaga Imana mbere bikaza kurangira ahubwo ari kurwanira ishyaka Imana, kandi byaba Dieu est capable de ça. Muri amasomo y'uyu munsi tujya kuzirikana ukuntu inzira z'Imana ari agatangaza. Turaza kurebera hamwe uburyo wari umubisha ashobora guhinduka umuntu mwiza, wari umugira nabi kabuhariwe agahinduka umugira neza, wari umugome ku rwego rwo mpuzamahanga akamugira neza no ku rwego mpuzamahanga. Abantu bari baje bafite imigambi mibisha, Imana ikaza kubahindukiza metanoia, bagahindura icyerekezo ndetse no guhindura ibitekerezo, nuko bagahinduka bagira neza, umugira neza. Abantu bari bafite imigambi mibisha, imigambi kapfubana, no waruzanye amahane, umujinya, uburakari, ingeso mbi zo kugira n'abandi, kubavuma, waruzanye nk'umuvumo, bikaza kuba umugisha kubera Imana. Nta kinanira Imana. Mu isomo rya mbere tumaze kuzirikana ryo mu gitabo cy'Ibarura, Abayisiraheli bari bavuye mu gihugu cya Misiri bagana mu gihugu cy'isezerano, la terre promise. Bashakaga rero kunyura mu gihugu cya Mowabu bagana nyine muri gihugu cy'isezerano. Uwo mwami wa Mowabu rero byo ntibyamushimisha ko bavugera igihugu cye, abagirira ishyari, nuko ashaka umupfumu rwimbi uragura kugira ngo avume Abayisiraheli, abatera umwaka n'umuvumo. Ugaza kubona Balamu, umuhanuzi w'umupagani rwimbi, umunyamahanga ko twabyuzirikanye. Balamu agiye kubavuma, ahubwo umwuka w'ubuhanuzi w'Imana uhita uramwinjiramo, umuzamukamo, ahanura ibyerekeye na Mesiya ugiye kuza ngo turi mu gihe cya Adventi. Yagize ati, mu nzu ya Yakobo hazavuka inyenyeri, mu muryango wa Isiraheli hazaboneka inkoni y'ubwami. Amen. Inkoni y'ubwami bavandimwe, umwami muri Isiraheli nta wundi ni Yesu Kristo ugiye kuza. Mbega igitangaza cy'Imana, umuvumo ugahindukamo umugisha. Dieu est capable de ça. Ese ubwo uyu mwami wa Mowabu yimajije iki n'iri shyari rye? Uyu mwami ni nkaho isosiye iguye mu ishishi, imigambi mibisha yari afite irapfubye. Byumvikana neza y'Imana ipfukiranye nabiye, umuvumo urijwemo imbere y'umugisha. Bose babireba izuba riva, nguko umwanzi ataha amaramasa, yaraje kugira nabi, Imana ikaza kumunyuza indi nzira, kandi byaba Dieu est capable de ça. Wakumva iki gitangaza neza koko nk'umukristo, nawe yahita ahinduka, bityo agahindura inzira mbi zose yari afite, imigambi mibisha yose yari arimo gupanga, maze nawe ugatera nk'uyu muririmbyi wa Zaburi mu byishimo ati, Nyagasani ntoza kugenda mu tuyira twawe. Amen, amen. Inzira z'Imana ni agatangaza, ngo kuganjisha inabi ineza. Nabyo twumvise mu ivanjiri y'uyu munsi, Yezu yaramaze kwirukana abacuruzi mu ngoro y'Imana, ababuza guhacururiza, kuko ingoro y'Imana ari yo gusengeramo nyine. Yezu yarakoze ibitangaza byinshi byo gukiza abantu, baba contre succès, abigisha amategeko n'abafarizayi, abakuru b'umuryango bamugirira ishyari. Rya shyari babyeyi, ishyari n'ibibi babyeyi, bagize ishyari kimwe n'iryo ry'umwami wa Mowabu arigira Abayisiraheli, ariko bikarenga bagatambuka kandi bakabona umugisha w'Imana. N'abigisha amategeko bagize ishyari kuko nyine rubanda babashizeho, ni nkaho Yezu nyine ari kubavangira, abakuye umugati mu kanwa. Nibwo rero uyu munsi baje bamwiyenzaho bamugisha impaka, kuko bari baranze kwemera Yohani Batisa. Nuko rero bagashaka imitego bagenda bamugushamo ngo babone uburyo bumufatisha, ubundi se bamugirire neza. Oya, bamwice. Y'indunduro y'umugome no gushaka kwica abana b'Imana. Bihaye kumubaza aho kuri ububasha akoresha ibyo bitangaza. Yezu ashobora guhita abaha igisubizo cy'uko ububasha bwe buturuka ku Mana nyine, kuko nyine Sesir ni Imana yamutumye. Rero Yezu we abahaye igisubizo, iki gisubizo bita mu Gifaransa confondre l'adversaire. Comment confondre ton adversaire? Gucanganyikisha umuntu kurwanya, amayeri, kubacanga no kubavangavanga, bonyine ubwabo bakaza kwikura nyuma yo kubona ko bayobye inzira nyine, ubwabo bakaza kwibwiriza bakigendera, bagataha amaramasa. Mbega ubuhanga bwa Yesu! Bakristo bavandimwe, Yohani Batisa yatumwe n'Imana, ububasha bwe n'abatisimu ye kwisubiraho biva ku Mana, kandi nibyo Yesu agambiriye gushimangira uyu munsi, ndetse no kumushingira igiti, kuko bariya bategetse tumaze kumva bamugishanya impaka ntibamwemeraga, ariko bitangaje rubanda rwo bakamwemera. Birumvikana ko bihaye gusubiza Yesu ko batisimu ya Yohani itaturukaga ku Mana, bari kwaboza umugati muri rubanda mu mbaga y'Imana. Rero n'ikimwaro cyinshi batashye bababaye, basebye, kuko nyine bari batunze byinshi byahozaga nyine kwemera. Batashye batsinzwe, nayo imigambi yabo ibapfiriye ubusa, irabapfubanye. Muvandimwe rero nawe ntukajye impaka n'Imana, kuko nyine Imana iturenze. Imana si umuntu. Ababigisha amategeko bari bazi ko Yezu bahita mugusha mu mutego, ubundi bakabona uburyo bamwicisha, ariko Yezu umutego arawusimbutse, imigambi yabo mibisha irabapfubanye. Akayamvugo ngo umwanzi agucira kobo, Imana igucira kanzu.
mukristo muvandimwe, mu gihe bari kuguhigahiga ngo bakugota impande n'impande, ni koko by'ukuri ugendera mu nzira z'Imana uzajya kubona Imana igushakiye indi nzira, meme dans les impasses, aho utakekaga ko wanyura wajya gutyo ukabona birakunze kubera Imana. Dieu est capable de ça. Hirya kure cyane muri Afurika, urugo rw'abakristo bubahaga Imana, barasengaga, bakitabira gahunda za kiliziya, bagakora n'ubutumwa muri kiliziya, ariko bari banakize hagati aho, bari batunze, bafite ibintu bya mirenge, ariko abantu bakajya babagira ishyari, bakajya baza kubiba, kubambura, kubera ko baboneranaga nyine. Umugabo wo mu rugo yari afite ikibazo kiremereye, yari afite ikibazo cy'ubwoba bukabije, bigatuma nyine abajura nabo batinyuka urwo rugo bakaza kwiba. Nuko umunsi umwe uyu mugabo wo mu rugo yaravuye kubikuza amafaranga kuri banki, aza guhemba abakozi bamukoraga mu ruganda. Oyamvuga igira iti ngo aho umutindi yanitse ngo ntiriva, ako kanya amabanda bayamuteye imbonyi y'ijisho, kudeye. Ubwo nijoro baza ari igitero kigabwe neza, nakubwo ni nabi, harakagabwa igitero cya Bikira Mariya, naho ibindi byose namanjwe. Ubwo iki gitero kiza kirenze ubukana n'ubugome ibyajyaga biza mbere hose, baje gutera urwo rw'amafaranga w'umugabo yari amaze kwinjiza, ariko bari bazanye no kubica, ko bari bazanye n'intwaro, bakabica muri iryo joro nyine. Nuko rero nk'amayeri bashatse gukoresha kugira ngo babone ayo mafaranga kandi baze kubica bose icyarimwe, babanza gusohora umugabo nyiri urwo rugo kugira ngo bari babanze kwica mbere yo gusingira rwa rufaranga. Umugabo n'ubwoba bwinshi ahinda umushyitsi, aratigita. Nuko abandi baje kumuboha akajya bura uburyo bamuboha. Nuko umugore arasohoka arababwira ati, bandure reka mbabwire niba mwikunda, nyamara mudashaka gusiga ubuzima bwanyu aha ngaha, niba mugikeneye kubaho, uyu mugabo wanjye mureba agira ububasha bukaze. Ubwo atangiye gutigita karabaye, umwitondere. Ubwo agiye kuzamuka mu birere mu kanya gato, ubundi arahita abamarira aha ngaha mwese mushire. Yamabandi yumvisha ububasha butazwi kandi bukaze, bahita biruka amasigamana, bagenda bijujuta bati hato tutaza kugwa aha ngaha. Wasanga ari ibirozi by'ibitumano koko bitangiye kumutigisa. Nuko bose bashyubwo bahita bariruka, yewe ubanzana n'ubakiri kwiruka bari guhunga, bakiri guhunga wabo ububasha bukaze butazwi ngo butaza kubatwika. Nuko abakristo barokoka gutyo n'ibyabo byose kubera Imana. Umugabo wanjye afite ububasha bumukoresha no kwitonda. Yatangiye gutigita nk'uku, buriya byaje muragatoye, arazamuka ari mu birere, ubundi muhite mushira. Bana b'Imana, inzira z'Imana n'agatangaza. Nguko ko abanzi bagenda amaramasa, akamagnificat ya Bikira Mariya, les superbe, abirasi bataha amaramasa, amabanda agataha amaramasa, abagome bagataha amaramasa, ku isogonda rimwe imigambi mibisha igahinduka umuyonga. Dieu est capable de ça. Icyo bita igitangaza, la providence divine, ni icyo ngicyo utashobora gusobanura nyine uko cyagenze. Ntabwo wakijyana muri laboratoire ngo bikunde. Ibyo utashobora gusobanura uko byakemutse. Iyo abana wowe wabyumvaga ugahita uhinduka, ugahindukira wese metanoia, nka Saulo uhita ahinduka Paulo. Nuko nawe iminsi yose y'ubuzima bwawe nka Paulo ugasigara urangwa no gukorera Imana, ntacyo wikanga, kuko nyine icyo gihe ufite ububasha bukaze. Ubwo uyu mugabo nyiri urugo ntabwo ari ubyishoboza, ahubwo n'ububasha bw'ijuru. Ngaya yamayeri gucanganyikisha umwanzi, nka Yezu ubikora gutya. Et voilà, la paix se change en paix. Ubwo ugahinduka amahoro. Car Dieu est capable de ça. Imana irashoboye bavandimwe, inzira z'Imana agatangaza. Balamu waje kuvuma Abayisiraheli, abonye umwuka w'Imana, atangiye kuvugira Imana. Abategetsi bapinze Yezu bamuhinyura, bashaka kumutega, umutego mutindi w'ikimwaro urabashibukanye, batashye bamanjiriwe. Ikimwaro y'ikimisaraba 10 batanye. Ni ya Mana ihindura ibyanze guhinduka. Imana igahindura imigambi mibisha igahinduka neza, ikayihindura. Wajya kubona ukabona ibintu bibaye byiza, wajya kubona ukabona baje kukugira nabi baratsinzwe. Ikiruta rero umukristo muvandimwe ni ugukomera ku Mana, ugakaza urugamba, ugakomeza kugenda mu nzira zayo mu butungane, kuko abene abo ntacyo babura ku Mana. Abakristo, urwo rw'abakristo babandi basenga, Imana irabasanga nyine. Nuko uzajya kubona ubone uburwayi ufite bwanze gukira, imbaraga nkeya ufite, Imana ikazikoresha ngo igutsindire. Akaba ari aho Imana inyura mu bibazo wahuye nabyo, handicap, muri bwa bumuga Imana igahanyura, ndetse na bwa bwo bufite nk'uyu mugabo tumaze kumva, Imana igahanyura kugira ngo ikurokore, igukize, kuko inzira z'Imana n'agatangaza. Ukajya kubona ubwoba bwari bukwishe, Imana ikabukoresha ugukiza, ugatigita, bakajya ngo n'ubundi bubasha nyine bukaze cyane, kandi nyine ari ububasha bw'Imana nyine. Dieu est capable de ça. Mukristo muvandimwe, nawe niba hari ibyo ufite byananiranye, aho bagiye bakurenganya, izera Imana ishobora byose. Ibitotezo nk'iby'abamaritiri, wowe gusa upfa kugenda mu nzira z'Imana, ibindi bisigira Imana izabyikorera utanabizi.
niba kandi hari inzira zidahwitse unyuramo zivemo vuba vuba, hindura iyo migambi mibisha. Nyuma rero kubona ko wibeshye icyemezo, ugaruke bwangu. Balamu umunyamahanga w'umupagani ntazagutange ku Mana. Fata rero icyemezo cyo kureka ikibi, nta kinanira Imana, uyoboke inzira zayo. Bityo we nanjye twitegure kwakira neza umugisha w'Imana, umugisha wa Noheli. Muri iki gihe cya Advent turimo tubyitegura, nk'ububasha nyine buduhindura. Jambo wigira umuntu, dore ko byose bishobokera uwemera. Tekereza Imana ikigira umuntu, inzira z'Imana agatangaza. Yezu umwana w'Imana, uyu munsi none nanjye shyize mu biganza byawe imigambi bishose naratangiye gupanga. Abo najyaga mpangira kuzihimura mu minsi iri imbere, nkabishyura nkabihimuraho abo nari kuzivuna mu minsi iri imbere. Hindura umpindure Yezu mwiza, noye kuzongera gukorera umuvumo mu nzu yawe, ahubwo nkorere umugisha, kuko nicyo utanga Yezu mwiza. Yezu ni uwawe buri munsi, ugenze uko ushaka buri munsi. Amen. Mwese Imana ibahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu. Wowe mukiro wanjye